Mbanje kubasuhuza abakunzi ba Shani TV Promotion. Uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro cya Shani TV Promotion. Twatangiye live kuri YouTube, kandi abantu benshi batangiye kudusaba uburyo twabakorera amavideo ya application umuntu ashobora kweditinga. Namwe kabisa igitekerezo cyanyu turaza kugikurikiza. Yes, rero hari abantu bakomeje kutubaza ngo indirimbo yanjye ni ryari. Abantu bakomeje kutubaza indirimbo, amashusho y'iriya ndirimbo, turimo turabitegura kandi iriya ndirimbo turifuza ko natwe yajya hanze mu gihe gito cyane kitarenze iminsi mike cyane. Bya rero tuzababwira, tuzabatangariza umunsi iyo ndirimbo izasohoka na video zayo zigasohoka. Icyo gihe kandi turizera ko muzaba muhari ku bwacu. Kandi ikindi, abantu mukurikira Shani TV Promotion, ntimugire ikibazo kuko tuhari ku bwanyu kandi turizera ko dufatanyije nta cyananirana. Kanda subscribe, like na comment, unashare ku nshuti zawe. Murakoze cyane.